muri iyi minsi mu matora ndetse n'amadini amwe tuhasanga abayobozi b'igitsina gore bamwe ari ababishopu abandi ari abapotere abandi ari abapasteri ariko nta mupadiri twari twabona cyangwa twumva kuri siya rurema w'umugore nyamara uraza kumva yigutangaje cyane nitukubwira ko kiriziya gatolika yagize umupapa w'umugore waje no kubyarira mu ruhame uti se birashoboka imara matsiko kuri iki kiganiro kugera ku musozo icyerekezo tivi inkuru zicukunguye kandi zinogeye amatwi iyi nkuru iratangaje ariko yabayeho n'ubwo mu mateka ya kiliziya gatolika bagerageza kuyihisha bitewe n'uko uko tubizi uhereye kera nta kuba umupadiri w'igitsina gore bikaba rero ibintu bidasanzwe aho umugore yaba umupadiri ndetse akageza ubwo ari umusenyeri bikavaho akaba akaridinari bikaza no kurangira abaye umupapa nubwo bitangaje ariko ntiwacu mu rwagasabo aho twumva amateka y'abagore biyoberanije bakigira abagabo bashaka kugera ku ntego runaka twavuga nka ndabaga papa yohana cyangwa se papa joana mu ndimi z'amahanga yabayeho mu kinyejana cya cyenda akaba yarabaye papa mu gihe cy'imyaka ibiri gusa hagati y'umwaka wa magana inani na mirongo itanu na gatanu na magana inani na mirongo itanu na karindwi inkuru yari yaje gusakara mu kinyarizano cya cumi na gatatu aho abanditse batangiye kubyandikaho ariko kiliziya Gatolika ibakanira kure ivuga ko ibyo ari ibyahimbwe papa yohana ngo yari umugore w'umunyabwenge wabashije kuhisha igitsina cye kugeza ubwo atoreye kuba papa kugeza igihe byamenyekaniye ari uko abyariye mu ruhame mu mutambagiro hanyuma apfa nyuma y'amasaha make bikekwa ko yaba yarishwe cyangwa akazira kuva kiliziya ihita imukura ku rutonde rw'abapapa kugira ngo ibyo bitamenyekana ndetse no kugira ngo abapapa bazakomeze ari abagabo gusa mu kinyenyeri cya cumi na gatanu kathedrari yitwa siena yivatikani yashyize ikibumbano cya papa johana cyashyizwe mu bindi bibumbano by'abapapa kugeza mu mwaka w'igihumbi magana atandatu ubwo cyakuyemo bitewe ikaze itari iki gikeko kiliziya bivuga ko yagize umupapa w'umugore bwa mbere mu mateka y'isi ndetse na Gatolika nibwo hari humvikanye inkuru y'uko habayeho umupapa w'umugore byamenyekanye cyane ahagana mu mwaka w'igihumbi magana abiri na mirongo itanu aho umwanditsi w’amateka w'umudominikani yanditse iby'umugore wabaye papa maze akaza kubyarira mu ruhame ariko ntiyavugaga amazina ye iyi nkuru yaje gutuma handikwa inkuru nyinshi zishamikiyeho mu gihe cy'imyaka myinshi yakurikiyeho maze inkuru iba kimomo ariko inkuru yaje kumenyekanira cyane niy'umwanditsi wa waupava mu gitabo cye yise koroniko pontificum andi imperatorum mu mpera z’ikinyejana cya cumi na gatatu Maritini niwe watangaje amazina y'uwo mupapa avuga ko yitwaga johann angilikuzi w'imensi akaba yarayoboye mu kinyejana cya cyenda ndetse avuga ko yinjiye mu by'ubupadiri akurikiye umukunzi we wari waje kwiyegurira imana inkuru yafashwe nk’ukuri kugeza mu kinyarwanda cya gatandatu cya cumi na gatandatu aho abanditsi ba gatolika n'abanditsi b'abaporoso bari biyomoye kuri Kiliziya gatolika bayishinja amakosa menshi batangiye kujya impaka zikomeye ku byerekeranye n'iyo nkuru bavuga ko iyo nkuru ari impimbano kuko bibazaga impamvu amateka y'uwo mupapa atangira mu kinyejana cya cumi na gatatu kandi yarabayeho mu kinyejana cya cyenda umwanditsi w'umuporoso witwa david Blondel abihakana yivuye inyuma guhera ubwo hatangira gutekerezwa ko iyo yaba ari inkuru y'impimbano inkuru zabaye nyinshi zivuga ko uwo mupapa ariko zimwe ugasanga zirimo n'amakabyankuru urugero ni nko mu gitabo cyiswe koronika univerisaris metasisi cya jean domere aho yavuze ko umugore wari umuhanga cyane mu kwigira umugabo yabashije kwinjira mu gipadiri agera ubwo abo mu ndetse birangira abaye papa ubwo yari mu mutambagiro mu ruhame ngo ubwo yagerageza akurira ifarashi yagize atya “ ababyaye umwana abari aho bose bifata ku munwa bagwa mu kantu akomeza agira ati amategeko ya Roma yahise amukatira igihano cyo kuzirika amaguru ye ku murizo w'iyo farasi maze imukurura mu kibuga ari niko imbaga yari iri aho imutera amabuye kugeza ubwo ashizemo umwuka ahita ashingurwaho maze ku kumva ye bandikaho amagambo y'ikiratini agira ati “Petre, pateri paritumi papisi porodito paritumi bishatse kuvuga ngo peteru papa w'abapapa zibukira ukubyara kwa papa w'umugore hanyuma na rubanda rujya mu gisibo cy'iminsi ine mu nyandiko ya martin wa upava ari nawe wabaye wa mbere wahaye izina uwo wa mupapa avuga ko yitwa john anglicus wavukiye imenz aza kuba umupapa wyoboye imyaka ibiri amezi arindwi n'iminsi ine agapfira i roma maze nyuma y'urupfu rwe agashira ukwezi nta mupapa kiriziya gatolika ifite akavuga ko john yari umukobwa wagejejwe muri atenayo iki n'umukunzi we maze agatangira kwiga hanyuma akaza kuba umuhanga nyuma akaza kuziroma aho yaje kwigisha ibijyanye n'ubukorikori maze akundwa na rubanda abikirangirire biza kumuviramo kurangira abaye umupapa akavuga ko papa yakomeje kwibanira n'umukunzi we maze aza kumutera inda ariko papa ntiyamenyere igi cyo kubyara ari cyatumye afatwa n'inda maze ayibyarira mu muhanda uva mu kibuga cya mutagatifu petero ahazwi nka sempiyeri Jerekeza iratelan aho yari mu mutambagiro w'isakaramento maze mu kubyara kwe haviramo ibyago byo kubura ubuzima abarapfuye akimara gupfa yatwikiwe aho yaguye maze ahinduka ubutaka buvumwe ku buryo nta papa werekeza mu muhanda yaguyemo cyangwa se ngo aterere ijisho indi nyandiko ikavuga ko atahisapfa ahubwo yafungiranwe igihe cy'imyaka myinshi ku buryo umwana w'umuhungu yari yarabyaye yageze ubwo ahinduka amusenyere wa ositiya i roma akiriho maze muri icyo gihe nyina aza gupfa ategeka ko nyina ashingu muri kategari ya hositiya aho yayoboraga hariho kandi n'izindi nyandiko z'uwitwa anastasius wari ushinzwe gushyingura impapuro za gipapa zavugaga ku mupapa w'umugore ibyo bikaba ibyemeza ko papa Yohana koko yabayeho ikindi kandi cyemeza ko papa w'umugore yabayeho ni uko kuva icyo gihe abapapa bakurikiyeho batangiye kujya basuzumwa koko niba ari abagabo maze bakajya bicazwa ku ntebe ndende ipfutse ariko ifite umwenge aho umukaridinari ababitoranirijwe yinjizagama amaboko maze agakora ku bugabo bwa papa ugiye kwimikwa maze akavuga ati duos habete et bene pendentes bivuga ngo arayafite abiri kandi aranagana neza cyangwa akavuga gusa ati hebet bivuga ngo arayafite iyo ntebe yitwaga cedia siterikorariya mu mwaka w'igihumbi magana abiri na mirongo icyenda umudominikani witwa robert wa uzesi yanditse ko yiboneye n'amaso ye iyo ntebe yasuzumirwagamo koko papa ari umugabo indi nyandiko nayo yuzuye amakabya nkuru yatwereraga uwo mupapa yuhana ibyago byinshi aho yavuze ko akimara gupfa haguye imvura y'amaraso yamaze iminsi itatu pari mu mfaransa dukinze igihe zari zifite amababa atandatu ndetse n'amenyo maremare maze zuzura ikirere nyuma ziza kugwa mu nyanja ngo maze ibihumbagiza by'abantu barapfa mu gihumbi magana atanu mirongo inani na karindwi umunyamategeko w'umufaransa witwaga Florimon doremo yanditse inyandiko hisi erere popirare dore papa pesi yari igamije kuvuguruza ukubaho kwa papa w'umugore mu gihumbi magana atandatu na rimwe papa kirembo wa munani avuga ko iyo nkuru ya papa joana atari yo ariko cya kibumbano cya papa joana cyari cy'igihe maze biba ngombwa ko bagisenya bagisimbuza icy'umupapa w'umugabo witwa papa zakariya Mu cyane cya cumi na gatandatu umunyamateka w'umutariya onofuriyo pamviniyo avuga ko inyandiko zanditswe zahuzwaga na papa john wa cumi na kabiri bivugwa ko yari afite inshoreke nyinshi harimo n'itwa joann yari ifite ijambo rikomeye i Roma mu gihe cya reforume abanditsi benshi b'abaprotesitanti wa bakoresheje izindi nyandiko izi nyandiko zivuga kuri papa johana mu kugaragaza amakosa ya kiriza gatolika ariko yigasubiza ko abari abanzi bayo babuze ikindi bayisebya maze bahitamo gukwiza ibihuha bitagiraho bituruka ngayo nguku bya papa johana uwamuteye yinda ntiyigeze atangaza kurangiza ikiganiro reka tubashimire ko mukurikira ibiganiro byacu waba udukurikiye uri ho igiciro gikomeye warasubusicribe niwe utarayikora niwa kandi isangiza inkuru zacu abandi maze turushe kubaka cano yacu mugire ibihe byiza uw'iteka barinde cw